Natangira mbibwira amazina yanjye nitwa Inshuti Martin, nkaba ndi umukozi w'umuryango rwa Mureke, by'umwihariko ku mushinga ugamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina duterwamo inkunga na NPA, ariwo muryango nterankunga w'Abanyanoruveje. Ku kijyanye rero na gender, cyane cyane navuga ko iyo tuvuze uburinganire n'ubwuzuzanye mu Rwanda, ndetse cyane cyane n'iyi politiki igamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kugeza uno munsi twavuga ko hari byinshi byagezweho, ariko turacyafite imbogamizi. Ihohoterwa riracyari ryinshi, cyane cyane mu miryango aho dukorera, ariko nk'uko bimbajije, impamvu nyamukuru ya mbere ni uko haracyari umuco. Hari ibintu bimwe bishingiye ku muco abantu bakemera byo kumva ko guhohotera umugore, guhohotera umwana, usanga umuco kera wabyemeraga. Ikindi navuga ko hari n'ababikora nkana, navuga ko bakeneye ubukangurambaga. Hanyuma ikindi twavuga by'umwihariko no kuri politiki nk'uko tubivuga, hari bimwe na bimwe iteganya bizakorwa kugira ngo abantu bahindure imyumvire, imyitwarire, abakoze ibyaha bahanwe, ariko ugasanga rimwe na rimwe hari abadahanwa, hari abacika bakabura, ndetse ugasanga rimwe na rimwe n'abakorewe ihohoterwa ntabwo batanga amakuru neza, ntabwo bavuga babahohoteye, ndetse rimwe na rimwe bakanabihisha bagashaka kubikemura mu muryango. Ugasanga rero izo zose ni imbogamizi nyinshi zituma ihohoterwa rikomeza kugaragara mu muryango.